Urajya kuvuga ngo wabonanye n'Imana ufite ibyaha ntiwihane. Iyo ni Imana mwabonanye cyane shitani. Imana irera ku byo yuhuye nayo, yaba ari igushaka yaba ari wowe uyishaka, muhurira muri zone yo kwera. Imana irera, yera ku manywa, yera nijoro, yera kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12. Wahuye n'Imana ikubwira amateke, ntiyakubwira ibyaha byawe. Uhuye n'igiki? Burya abantu bagira ibintu barwaye, abantu bagira ingingo nubwo mwicaye hano hari ufite amatwi kari afite ikibazo, amaso afite ikibazo, umunwa uhumanye, ingingo zanyu zigiye ziriho ibyaha bitandukanye. Reba kuvugana na so niba bigoye, niba kuvugana, niba ufite papa wawe kuvugana nawe bikaba bigoye, ibaze niba Yesu ari fiancé wawe kuvuga ko muzabana mu ijuru, nino mukaba mubanye nabi, ubwo urugo rwanyu ruzaba rumeze rutera? Niba wica uvuga ko Yesu ari fiancé kagiye kuza gutwara itorero, nino ahangaha mukaba mufite amakimbirane, ahubwo urugo ruzabaho hasi, ubwo bukwe bwe buzasohora wapi? Imana irashaka umuntu uhagarara mu cyuho kugira ngo asengere kano karere. Iyo ujya hagati yanjye n'Imana, mbese nga ngireyo aya muranye n'Imana imyaka irenga 40, njye nayo tuvugana umunsi ku munsi. Yambaye ubutumwa bwanyu rero, ubutumwa bw'iriteraniro ni ubutumwa bw'uko Imana ikeneye umuntu umwe, umukobwa cyangwa umusore, umugabo cyangwa umugore, wahagarara mu cyuho akubaka inkike, hanyuma bakavugana ku kibazo icyo ari cyo cyose. Imana uwo muntu iramushaka. Iteraniro rya mbere rero twasomye ijambo, sibyo nza gusubiramo. Dufite iteraniro rya kabiri, hari ubutumwa bwanyu, ubwo mu rya mbere muraza kububona. Twasomye muri Ezekiyeli ibice 22 umurongo wa 30, ntimurirwe muhasoma, ibihanditse ndabizi. Haranditse ngo nashatse umuntu umwe mu bandi, mu bantu benshi, uhagarara mu cyuho ngo yubake inkike kugira ngo igihugu ntakirimbura. Gusa twaje gusanga Imana yaraje kumubura mu gihe cya Ezekiyeli. Imana yaje kubura uwo muntu umwe ngo yaje kubura. Ubutumwa mfite rero kubabwira ngo iyi Mana yingiyi bavuze mu kanya mu ndirimbo, n'Imana muziranye ujya usenga. Twapfobeje umubano wacu n'Imana, twawubyaza umusaruro. Imana rero yantumye ngo muhindure ukuntu musenga nuko mutekereza Imana. Iyo utekereza Imana mu buryo bubi, uyisenga mu buryo bubi, n'umusaruro uvamo ukaba mubi. Na njya maze iminsi nibaza ikibazo, kandi nawe umfashije wakisubiza. Imana abaririmbyi bavuga, ni abavuga butumwa bigisha, ni abantu basenga, ni ya yindi yaremye ijuru, cyangwa ni mubyara w'iyo ngiyo, cyangwa ni murumuna wayo? Nyene yuri kwatubwiye ngo uvugana n'Imana, ngo ugisenga Imana, iyo Mana ujya uvuga ni ya yindi yahanitse ikirere idashyizeho inkingi ishyireho ibikwa, ni ya yindi yatumye inyeri zigira ubwiza butagereranywa, ni ya yindi yo mu itangiriro ikageza mu byahishuwe ihagarara mu kwa mbere ikagera mu kwa 12, cyangwa n'ubundi bwoko bw'indi Mana. Iyo urebye ibintu abarokore bakura ku Mana, niyo tugiye kubivuga imbere y'abapagani baraduseka. Ibintu abarokore bavanayo. Ubundi Yesu yatwemereye kuduha ibintu bitaba mu isi, bitagira isoko na rimwe ribicuruza. Yaravuze ngo ngiye kubaha amahoro, ngo atameze nk'aki nk'ay'isi itanga. Isi ifite amahoro itanga, ariko ubwoko bw'amahoro Yesu atanga ntabwo aboneka mu isi. Nta muryango mpuzamahanga n'umwe utanga amahoro Yesu atanga. Ayo ufite ni bwoko ki? Ayawe ufite asa n'aya mama wawe n'aya so wanyu. Ni amahoro afitanye isano n'umufuka w'ibiryo n'umuceri muri stoke, iyo ushize nawe amahoro ajyanana nawo. Amahoro yawe ufite asate. Muri byavuze ngo amahoro Yesu aha abantu be ntagera akagero. Hari akandi bayavuzeho ngo nta maganya abasha guhagarika. Imana rero irashaka ko muva mu miteto. Nongere nsubiremo, niba Imana ujya usenga. Ari ya yindi iri ihera mu itangiriro ikageza mu Byahishuwe. Niba ariyo, uwo mubano wawe n'Imana ni icyo wamariye Abanyarwanda, ni icyo wamariye isi. Mu yandi magambo, yuziranye n'umuntu ukomeye, umuntu ukomeye, abantu bakomeye babaho. Bibiliya ivanga abakomeye bo mu isi. Umuntu uziranye n'umukuru w'igihugu, hari abantu baziranye nawe bidasabye n'akazi, bafite aho bafitanye isano ya bugufi. Hari abantu buryo badakomanze. Uwo muntu ngize umugisha nkagera ku mukuru w'igihugu, nkicara muri salo ye akangezayo, nta kintu nasiga tutavuganye, kuko nzi ko ndaza gufata icyemezo ntawuza kumuvuguruza. None niba ari uko bimeze, wowe Imana ko wavuze ngo mwaravuganye, ni igiki mwavuganye? Wakuye igiki? Wakuye amateke, korayo ibihaza, korayo imyenda icika, niki wavanye ku Mana? Niyo mpamvu uyu mwanditsi yavuze ngo Imana yashakashatse umuntu bavugana ku idosiye y'igihugu. Ntabwo ari uko batari bahari, abari bahari bafite imitekerereze iciriritse y'ibintu bitoya by'ibiryo. Kandi abarokore niyo tugiye gushaka Imana, niyo yaba yanaje. Hari umurokore mwene wacu witwa Yakobo, yigeze agira umugisha aryama ahantu mu ishyamba mu murima w'abandi, yarimo ahunga mukuru we Esawu, ajya hatazi bumwiriyeho, ntiyaraye muri hoteli, sinzi ahantu yabonye ibuye araryama. Araryama, agiye kubona abona ararota, abona urwego rushinze aho ngaho i Beteli, ngo rurashingwa ngo rugera mu ijuru. Ari mu nzozi, agiye kubona abona abamarayika bari kuzamuka n'abandi bari kumanuka. Agiye gusenga, uva ibintu yasengeye ari nabyo abarokore dusengera bitoya biciriritse bishira, n'abapagani badasengera. Hari n'ibyo Imana itanga batasenze. Buri Imana iremye ku buryo abantu bo mu isi yipfunduye ikiganza cyayo ihaza n'abapagani. Iyo imvura iguye igwa mu mirima y'abarozi n'abataroga, ntabwo igenda iyitaruka ngo uyu ni umurozi, uyu ntasenga, igushe cyo hose icyarimwe bakeza bakameza. Yakobo agiye gusenga agize umugisha, aryamye i Beteli, Imana iraje, aho kwisaba ibintu binini ahita ayisaba ibintu bikurikira. Yari yabwiye ati: "Rero napfuye kuryama aha hantu ntazi ko ari mu marembo y'ijuru." Icya mbere ahise ahishurirwa ko ari aho Imana isigaye isohokera, niho yinjirira, niho imanukira. Ati: "Naryamye ndushye ariko mpasanze Imana." Ati: "Naryamye ntazi aho ndyamye, ni mu marembo y'ijuru." Umva ibyo wasengeye rero. Muzi ibintu yasengeye? Yabwiye Imana ngo: "Mana, nundinda ukajya umuha ibyo kurya bya buri munsi." Urumva ibintu yasabye? Reba, Imana yaje, inyoni zijya zirya zitasenze, ngo numva ibyo Imana yaza imbere yanjye nkayaka ibiryo by'umunsi, nkayaka amandazi n'amavoka, njye nkaka Imana amavoka za voka, ngo nundinda ngo ibyago ntibimbabaze, ukajya umpa ibyo kurya bya buri munsi, ngo nzagaruka. Umva, ni yahise ahiga n'umuhigo: "Nzubaka urusengero aha hantu." Imuhaye amandazi na kawunga, ngo azahita yubaka urusengero i Beteli. Ati: "Kandi nzaguha icya 10." Uzagikura neza ko numva ibintu wasabye ari ibiryo? Icya 10 uzatanga kingana iki? Waba wasabye ibintu biciriritse, so icya 10 kizakingana gute? Kizangana n'ibyo wasabye. Ati: "Kandi nzagaruka rwose nzagushima." Yibagirwa icyaha afite gitumye ahunga. Abantu baba bafite icyaha kibirukankana, bagera hariho abantu nk'ubu badutse bafata abantu bakafatanya n'ibibazo, bakaguha ubuhanuzi bw'imigisha, ntibavuge icyaha cyawe, ngo irabiguhaye, ngo irabizanye, ngo ibikuyeho icyaha. Se bite iyo dosiye y'icyaha kuki uyisiga? Yakobo yari aryamye aho kubera icyaha. Imana imwiyeretse igira ngo nibura yature. Uyatandukanye na Yesaya. Yesaya we yagize gutya ayibonye, nawe yarayibonye. We yabonye protocole y'Imana gusa, abona ukuntu Imana bayiririmbira, abona abakerubi n'abaserafi baririmba. Ibyo Yakobo yeretswe n'ibyo Yesaya yeretse bijya gusa, ariko ikibazo uko babyitwayemo, uko bitwaye. Yakobo we yasabwira Imana ati: "Imana, n'ubundi sinariye, umpa amandazi, nzakubakira inzu. Nimbona ji kayanywa akabido kose, nzajya ngutangira icya 10 n'amaturo." Imana, abamarayika bakajya biyenza bimanura aho ari ngo barebe ko agira umutima ureba ibintu binini. Birangira agiye nyine. Abamarayika babwira Imana bati: "Se ko mwamwiyeretse, avuze iki?" Ati: "Yatsa amabenye, yatsa amandazi, yatsa amacapati." Yatse amaji n'imineke. Yesaya nawe babaraje. Yesaya we nawe yababonye, agiye kubona ngabona abaserafi n'abakerubi, bamwe ni abamarayika bashinzwe umutekano w'Imana, abandi abashinzwe kuyiramya. Ikintu Yesaya yahise akora, yahise abwira Imana ati: Imana, nagukoreraga ntakuzi, ni ukuri nubwo ngira impano ariko sinigeze menya uko usa n'uko nsa, none ndakwitegereje nsanga ntari nkwiye kuba naragukoreye iyi myaka yose. Ufite ikihe kibazo se? Ati ngira umunwa. Niba ari ikibazo mfite, niba ari ikibazo Mana mfite umunwa wanduye, mba hagati y'abanyabinyoma, nanjye ni umunyabinyoma. Yesaya yakoraga akahe kazi? Yari minisitiri ushinzwe ububanyi n'amahanga mu gihe cye. Umwami Uziya yari mwene wabo, amushyira muri guverinoma, arangije aramubwira ati: wowe ushinzwe ububanyi n'amahanga. Ako kazi yakoraga rero kwatumaga nubwo ari umurokore gukizwa neza biramunanira, ariko abonye Imana arayibwira ati: Imana, njyewe icyo nkwisabiye nyemerera negereyo ndeguye iby'umuhamagaro no gukorera, nsanze umuntu wanduye atagukorera. Imana iramubwira ati: umva Yesaya, ubwo wimenye ukamenya intege nke zawe, urwaye hehe? Burya abantu bagira ibintu barwaye, abantu bagira ingingo nubwo mwicaye hano hari ufite amatwi kari afite ikibazo, amaso afite ikibazo, umunwa uhumanye, ingingo zanyu zigiye ziri ibyaha bitandukanye. Yesaya ati: njyewe nta hari mfite ikibazo ni umunwa. Imana iravuga ati: ubwo uzi ikibazo aho kiri, dufite igisubizo. Marayika we ati: karame, nta kintu cy'umuriro wambonera. Ati: nazanye icyokezo kiriho umuriro. Yesaya ati: urwaye ni umunwa. Ati: shyira hano tukwereke. Ati: shyiraho. Bakoza hehe? Ku munwa. Imana irabaza ngo: ndatuma nde? Ninde watugendera? Ninde watugendera? Yesaya aravuga ati: ko nari ndwaye umunwa nkaba nakize, bari njye utuma. Urajya kuvuga ngo wabonanye n'Imana ufite ibyaha ntiwihane. Iyo ni Imana mwabonanye cyane shitani. Imana irera ku byo yuhuye nayo, yaba ari igushaka, yaba ari wowe uyishaka, muhurira muri zone yo kwera. Imana irera, yera ku manywa, yera nijoro, yera kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 12. Wahuye n'Imana ikubwira amateke, ntiyakubwira ibyaha byawe, uhuye n'igiki. Imana imaze kumweza iramutuma, arangije ubuhanuzi abuhinduka umuhanuzi mukuru, ahanura ibya Yesu, uko azavuka, uko azakura, uko azapfa, uko azazuka, avuga n'iby'isi ya mbere, avuga n'ukuntu abera bazahura na Kristo. Yakobo we ahuye n'Imana ahita avuga amandazi. Yamaze imyaka 20 kubera icyaha yanze kwatura, amara imyaka 20 yamigishiza iri mu icyaha, bikarangira bihindutse umuvumo, agakora ntibamuhembe, ubundi bakamugwanira ibihembo, ubundi bakamwambura. Apreventa aravuga ati: aho nahereye nduha, atari ko nasenze nabi. Cyo nakunde Yakobo yaravuze ati: icyazongera kumpa nzahurira n'Imana, ibintu by'amabenye by'amandazi nzabivamo, narinzi ko mfite umugisha ariko ntawo mfite n'icyaha. Afata rero abagore be n'abana n'amatungo bijya ronkeye yongeye kwa sebukwe, abageza ahantu rero ku ruzi, arabwa ati: rero musigare hakurya nsubiyeyo. Agenda ajya mu ishyamba, ajya mu yandi masengesho. Abwira Imana ati: Imana, cya gihe nararindagiye, sinari nzi gusenga, wongeye ukanyereka nakwaturira, ni ukuri nakwatura. Kuva utaratura, mwebwe mwice muri amateraniro, iyo uvuga ngo uhura n'Imana n'ibyaha bibana bite? Ni gute byagenze? Ni gute uhura n'Imana ntiwezwe? Ni gute uhura n'Imana ntiwirebe, ntiwibone? Yakobo aragenda arayihamagara, nayo iragaruka, arayibaza ati: se ko i Beteli naguhaye amandazi byagenze bite? Ati: ni warayampaye, ariko naryaga ndira, data bukwe yaranyamburaga, ikintu cyose nkoreye yaranguraniye ni agahinda gusa. Dayeri umva wa Mana we, uzi ko navuye i Beteli bakanguranira umufiyanse, niwe muntu ku isi, ntawe mwumva undi muntu kuva mwabaho wakoze ubukwe bakamuha undi muntu atasabye akamumenya mu gitondo. Kuva mwabaho namwe ninde muntu mwigeze mwumva bigeze baho umukobwa ise yabwiye abana babiri, Rasheli na Leya, Leya yarebaga umurari, Avuga ati: "Wa mukobwa wanjye rero, ntabwo wagenda ku manywa, nta mungu wakwemera, nzagutwara nijoro." Ati: "Ngiye gutegura Rashari, ariko wowe ari wowe bishyingiranwa, witegure ndakujyana." Yamugejeje mu rugo, babwira Leya ati: "Rero nugereyo uyu uniha ujwigira nka Rasheli, nakubaza utirinde ndi Rasheli." Kugeza mu gitondo ntiyigeze amenya. Ati: "Rasheli," ati: "Karame, turakunda." Ati: "Kandi ari Leya." Mu gitondo asanga ni Leya. Ati: "Pu!" Ati: "Ni hahandi rero ni Leya, nagutekeye umutwe, ndareba imirari, ariko nabaye madamu, nta bindi." Yahereye umunsi w'ubukwe ababaye. Icyaha ni kibi, mwa bakobwa mwe muri aha, mwa bahungu mwe. Icyaha uzakinjirana mu rugo, uzarira hatarashe amasaha 6, niho uzatangira umubabaro kubera icyaha wakoze. Asubira kongera kujya gukwaha umugore wundi Rasheli. Bibi bintu bibi gusa. Imyaka 20 yari imaze mu ngorane kubera icyaha yanze kwatura. Ariko abwira Imana ngo: "Ninongera kubona amahirwe nzatura." Nibwo yaraye rero kuri wa mugezi. Arangije marayika araza aramubwira ati: "Ndekura." Ati: "Nkurekura cyagenda nakwekura, uragenda usigira amandazi, ubu nongere nkurekure, ufite ikihe kibazo se?" Ati: "Cya mbere singira umugisha kuba wibye se." Ati: "Se narawibye urafata?" "Reka da, narawibye ntiwafata, narawibye ntiwafata, nta na kimwe mfatisha. Urifuza iki se?" Ati: "Ndashaka kwatura." Ati: "Ngo niwature numve." Ati: "Uratura iki?" Ati: "Nkabwira ukuntu izina ryanjye nitwa Umuriganya." "None se urashaka iki?" Ati: "Iri zina risibi, umpe irindi." Iti: "Ndarisiba, nkwise Isiraheli, ngukuyeho iryo zina." Ariko iramubwira ngo: "Kugira ngo bimenyekane yuko wahuye nanjye, noneho uko waje umeze sikusubirayo." Ni gute wahuye n'Imana ugezeyo uko wagiye umeze bari kugaruka? Ati: "Se ni gute ushaka kunkoraho?" Ati: "Imigendere yawe ikora ku nyonga y'itaka." Agenda agira atya kandi ari muzima, ariko Imana yamujije kugenda uko yagendaga. Singikora ibya yagabinezeza, ubu nkora ibyo ndiko. Singikora ibya yagabinezeza, ubu nkora ibyo ndikore. Nkomeza mwami, singende njyenyine, umbe hafi mu rugendo rwa. Nkomeza mwami, singende njyenyine, umbe hafi. Azagenda atya, abana batubaye iki? Ati: "Aho nahuriye nayo hari ibintu yankozeho, sinkigenda kuko nagendaga." Haleluya! Nahuye na Yesu, hari ahantu yankoze. Imana yamubwira ngo: "Kubera yuko wamenye gusenga ukihanira imbere yanjye, n'ibibazo wari ufite bya Esawu." Yari yashatse na ruswa ari buze gutanga, yarateguye ruswa aza guha mukuru we, yavuga ati: "Byihorere nkumara nguhaye umugisha." Wahuye n'Imana ntiwezwa, wahuye n'iki? Imana impamvu iri kubura umuntu uhagarara mu cyuho ngo asengere abandi, asengere itorero, asengere igihugu, asengere akarere, nuko abantu bagera imbere y'Imana bagasaba ibintu biciriritse Yesu atigeze apfira. Buriya ni muririmba ibintu by'ibiryo, njye nyambwira abaririmbyi natwe abavuga butumwa, njye maze iminsi nkurikira indirimbo z'abaririmbyi. Mumbabarira abaririmbyi muri hano kunyanga ntacyo bintwaye, nta n'amasano yo gukundana ahari, twari dusanga wenda ngo muraza kuyahagarika, ntayahari. Ariko nubona ufite indirimbo itarimo umusaraba, itarimo gucungurwa, irimo amateke, indirimbo nyinshi zirimo amateke narazumvise ngo twarabyibushye ngo turarya, wariye wenyine se? Abapagani bo ntibariye mu isoko, habanywa abarokore gusa. Niki se uri kuvuga? Uravuga ubusa. Waratubaniye ngo nturatureka, ninde se yaretse? Uzi ko ibihugu bidasenga birya neza kuruta ibisenga? Uzajya ahantu ibihugu bitabamo na Yesu urebe ibyo bibayo. Nimushaka ubutumwa budasaza, ubundi butumwa bwose burimo amazu arasaza, imodoka irasaza. Ibindi bintu byose biri matériel uzaririmba, uzigisha, bizashira. Ikintu kidashira cyonyine, haleluya, ni ubutumwa bw'agakiza bwonyine, nibwo budasaza. Ibindi biva kuri mode, bitera n'amashyari. N'aya mashimwe yose tuba dushima Imana atera amashyari. Kandi nubwo Imana ibyo uvuga by'amashimwe ntabwo uwubeshya, n'Imana bikoze, ariko hari utabikoreye kandi akurusha gusenga. Amashimwe yose atera amashyari, atuma tunabyibazaho ahubwo. Ariko nuvuga ko wakijijwe uzaba uvuze ukuri. Numera ko ufite amahoro Yesu atanga, ni Nyarutarama ntiwapfa kuyahasanga nubwo waba mu mazu maremare. Iyo uvuze amahoro dushaka kumenya icyo uri kuvuga ari igiki. Imana iri kubaza ngo ko nshaka umuntu mu banyamasengesho, mu binginzi, mu bakozi b'Imana, ninde twakorana imishyikirano mu kuvugana kwanjye nawe hakavamo igisubizo cy'abantu benshi. Uyu mwanya muri teraniro ntabwo nza gutinda, ndashaka kubabwira kimwe muri byinshi Imana ishaka ku iteraniro uyu munsi turimo. Icya mbere, nuhura n'Imana uzihane. Uzagira gute? Ngo twafashijwe, twagize ibihe byiza. Iyo uvuga ko wihannye ahubwo ngo twahembutse, guhembuka. Guhembuka sugize ngo iyo abakinnyi bacu batsinze hariya ku stade Amahoro n'abantu baba bahembutse muri stade. Guhembuka. Nigeze mbona rimwe ikipe imwe hano mu gihugu ikina n'indi, iyo kipe iratsinda, imaze gutsinda ijya mu kabari ibwira abantu bacuruza Primus n'amayoga yose ngo bayashyire mu mabase, bakajya bapfundura izo nzoga bakazishyira mu ibase barazoga. Bari bafashijwe. Gufashwa utihana, wafashijwe iki se? Wafashijwe igiki? Ni iki se cyakuvuyeho? Uko ubuse twibaza kino kibazo, kino giterane amafaranga kigiyeho. Naba murebe bije iri mu kino giterane n'urugendo abantu bakoze, nuramuka uvuyemo uko waje umeze urawaje kumara iki? Ni iki se bikumariye? Nyine uko waje umeze niko usubiyeyo. Ubu hari afite ibyaha bazakora ku munsi w'ejo, bavuga ati zabikora ku munsi w'ejo, atejo kajya ku cyumweru ngiye mu iteraniro ryo mu Gatenga, gahunda y'ibyaha na hejo, tuzakomeza ejo mu gitondo. Nta soni ngo waje guterana, wahuye n'Imana, wahuye nande? Niba mbabwira ngo Imana ikeneye ko niba muhuye nayo wimenya, ukamenya urugingo rurwaye, wamara kwatura bakaguha izina rishya. Icya kabiri rero, buriya ikintu twita gusenga twagihaye definition itariyo. Iyo uvuze ngo gusenga ni iki, baravuga ngo gusenga ni ugusaba. Gusenga ni ugusaba, birashoboka. Ariko kambabwire, iyo ufashe gusenga ukabyita gusaba, ukabyita gusaba gusa, biba bizarangira gute? Uzasaba iki ugeze ryari? Gusenga ni ugusabana n'Imana. Ubusabane buruta gusaba. Umuntu musabana ntacyo yakwima. Imana irashaka ko musabana kuruta kuyisaba. Niyo mpamvu Yesu yavuze ijambo nakunze. Isomye mu Migani 8:7 haravuga ngo nkunda abankunda. Iyo jambo mugeze mubona umwanya wo kuritekerezaho. Nkunda abankunda. Imana simeze gutyo, ko Imana ari urukundo, kucishyizemo ngo abayikunda n'ibikunda. Nkunda abankunda, abanshakana umwete bazambona. Ubwo bibaye bibiri, gukunda Imana no kuyishaka. Abantu baretse icyambere cyo gukunda Imana, gukundana nayo, kuba inshuti n'Imana, bajya ku cya kabiri kwishakana umwete. Abantu benshi muzabona bari mu mashyamba bashaka Imana, ntabwo ari uko bayikunda, barayikeneye. Ni gute batandukanye umuntu ugukunda n'ugukeneye? Abantu benshi ntabwo bakunda Imana, barayikeneye. Imana yabyanze rero, aho kavuyo ntabwo Imana igashaka. Nkunda abankunda, hanyuma kunshakana umwete ni ikindi nyine. Iyo rero uri inshuti y'Imana, Imana irakumenya. Uzabisoma mu rwandiko rwa mbere yandikiye Abakorinto, Pawulo 8 umurongo wa 3. Yaravuze ngo ukunda Imana ni umenywa. Wari uzi ko iyo ukundana n'umuntu no kuvugana nawe biroroha. Impamvu ubona abantu gusenga bibagoye ni uko umubano wabo n'Imana utubakitse, birakuvuna. Kubera iki? Isano yawe n'Imana irimo ikibazo. None niba Imana ari papa wawe, reba kuvugana na so niba bigoye, niba kuvugana, niba ufite papa wawe kuvugana nawe bikaba bigoye, ibaze. Niba Yesu ari fiancé wawe, twavuga ko muzabana mu ijuru, nino mukaba mubanye nabi, urwo rugo rwanyu ruzaba rumeze rutera? Niba wicaye uvuga ko Yesu ari fiancé kagiye kuza gutwara itorero, nino ahangaha mukaba mufite amakimbirane, ahubwo urugo ruzabaho hasi, ubwo bukwe bwo buzasohora wapi? Ikintu cya kabiri Imana ikunda ishaka, tuve mu bantu bakeneye Imana ahubwo bayikunda. Korali Betelehemu igira indirimbo ivuga ngo nkunda bankunda abashakana umwete bazambona, nkunda bankunda abashakana umwete bazambona. Amen. Ndabizi abantu mu iteraniro rya kabiri hari ikintu mbaziho. Cya mbere mwaje muriye, ndababeshyera, ndakubeshyeye, mwaje muriye. None habaye saa sita ibiri minota 30. Igikurikiraho ni iki? Ni ugusinzira. Ntabwo ari abademoni bagufashe rero, waje wariye rwose, nta kibazo gihari. Niba ndashaka kubatinza ko mu kanya hari irya gatatu, hari n'irya kane, ariko icya mbere nuhura n'Imana uzayibwira ikweze. Igira gute? Ikweze, iguhindurira izina, ikuvanaho karande, nirangiza iguha izina rishya, ikuvanaho amateka ya kera. Icya kabiri, niba ushaka kubana n'Imana muzakundane kugira ngo uzabashe kubona uko muzajya mukora imishyikirano bitakugoye. Naje kumenya ko Yesu agira umwigishwa yakundaga. Naribajije se Yesu arobanura ku butoni? Nasomye muri Yohana 21:20 nsanga haranditse ngo umwigishwa Yesu yakundaga. Ese namwe mwarabisomye? None se abandi yarabangaga? Mu yandi magambo bavuga ngo umwigishwa wasabanaga na Yesu kurusha abandi yitwaga nde? Yohana. Unumva munamuzi. Noneho rero ngo ikintu yakoraga, ngo yahoraga ngo yiseguye umutwe washyize ku bibero byande bya Yesu. Umunsi bagambanira Yesu baravuze ngo, Yesu yaravuze ngo nubwo mwese mundi imbere muraboneye ariko si mwese. Bati suko ngo gutaboneye ninde wa mwami we? Turi intumwa zawe uraduhamagaye ngo harimo utaboneye. Ati muraboneye ariko si mwese. Baravuga ati watubwiye se utaboneye? Basha gushaka Yohana ati Yohana wowe umwegereye, wowe inshuti ye, wowe ubana nawe buri munsi, wamutubarije utaboneye arinde. Iyo ubanye na Yesu mukabana nk'inshuti, akubwira akari murori, akari ku mutima we. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo ntacyo nzakora ntakebwiye intore zanjye ku manywa na ryari na nijoro. Gukundana n'Imana rero, umva ikintu cyiza kirimo gikomeye, ni uko Imana idashobora gukora ikosa ryo kugira ikintu ikora itakunyuzeho ngo mubivugane. Njya kubwira abantu bakundana hano, iyo ukundana n'umuntu ukaba ugiye kugura ikibanza, ubu murimo icyo bita une dette morale, ubu murimo umwenda. Uravuga ati yazamenya ko naguze akabanza ntamubwiye. Namwe mwarabyumvise, kuko umubereyemo umwenda wo kumuha amakuru yose byaguteranya n'uwo muntu. Ni gute Yesu mukora ibintu mutamubwiye? Ni gute ibintu byo ukora ubigeze uvugana nawe? Icyerekana yuko Yesu muri inshuti yaravuze ngo sinkibita abagaragu kuko umugaragu atazi ibyo shebuja ashaka, ariko mwebwe mbise iki? Inshuti zanjye, kuko nta kantu uzabahisha ako nzumva kwa papa nzakababwira. Niba Imana igitubwira ibyo mu ijuru, kuki byino ubikora uyihishe? Uzi ko burya ukora ibyaha wihishe bigaragara yuko na Yesu utamuzi, kuko umuzi ntabyo wakora. Iyo ugiye kugura akabanza inshuti yanjye ati wamberekeza ko ngiye rebera kugura ikibanza, ati simboneka, ariko yumvise ngo waguze ikibanza utamubwiye murabipfa, aravuga ati sha warandiye, numvise amakuru ngo waguze ikibanza ntiwambwira. Uzi ikibitera? Umurimo w'umwenda morale wo kumuha amakuru. Imana nta kizakora itakibwiye intore zitakira ku manywa ryari na nijoro. Amen. Yesu ashimwe. Reka ndekeraho, ariko gukunda Imana bizatuma itagira ikintu ikora ngo iguhishe. Iherutse gufata icyemezo cyo kujya kurimbura Sodomu ni Gomora, ngo bari bayibabaje ngo bakora ibyaha barega Sodomu bigera mu ijuru. Iravuga ati ngiye kuharimbura. Ngirangije iravuga ati se Aburahamu abyumvise ngo nararimbuye ntamubwiye nazamukizwa n'iki? Kubera ko bari iki? Inshuti. Aha, nta kimana izakora itakibwiye intore zayo ziyitakira ryari ku manywa na nijoro. Imana yinyuzayo, yinyujijeyo rero, yinyujijeyo nk'umushyitsi. Hanyuma bari batatu abo bagabo bavuye mu ijuru baza nk'abantu b'abaturage. Aburahamu kubera kugira umuco wo kwakira abashyitsi arabagaburiye, nabonye yarahise abaga inka abahizokeje izindi zitari zashya, banzabahaye hari inyama yoroshye cyane bayita ngo iki harya umwijima, banza ariko yabanje kubokereza. Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana yasanze yarabahaye inyama zokeje n'izitetse, abaha ikivuguto n'inshyushyu. We nta muntu byose birira rimwe, ariko sinzi ikibazo cy'aba bagabo. Uzasome Bibiliya yitwa ijambo ry'Imana usanga harimo izokeje, izitetse, ikivuguto n'inshyushyu. Nibwo bamaze guhaga rero bahanurira Sara kazabyara umwana. Noneho Aburahamu arabaherekeza. Bageze mu nzira ngo Imana iravuga ngo ariko ngo aho tujya twahisha Aburahamu nk'umuntu wacu. Bataburahamu rero nubwo twinyujije hano ariko twajyaga Sodomu. Ni amahoro se abagenza. Ati hari urusaku bari kuharega, tujye kureka ibyo havuga ari ukuri, nidusanga ari amakuru ari ukuri turaharimbura. Aburahamu aravuga ati se nta mishyikirano twakorana nibura nkareba ko naharengera. Ati nta kibazo watubwira ko ubyumva. Mpamvu twaciye hano mu rugo ntabwo twajya Sodomu kuharimbura, twinyujije ku rugo kugira ngo turebe mbese tubivuganeho. Atwasanze 50 se waharimbura. Ati se wowe wabona abantu 50? Ati kubera abo 50 ariko nibura muri 50 kubera abantu 50 Imana yarinda u Rwanda, yarinda akarere ibonyemo 50 ingahe nakarinda. Imana noneho Imana Aburahamu yikirije vuba ati se naba mvuze imibare myinshira. Ati wanyemerera nkongera nkashyira nk'undi mubare. Harya yashyizeho abandi bangahe? 40 cyane 30, 40 30, 40 cyane 20. Mumbwire umubare wa nyuma basi bacirikanyijeho 5. Iyi Mana yacu ni Imana ijya mu mishyikirano. Iyo uri inshuti y'Imana ufite uburenganzira ku kibazo cy'igihugu, ku kibazo cy'itorero, ku kibazo cy'akarere ko mubivuganaho. Muri aho abantu bahano mugatenga. Yesu ashimwe. Kusema kwikirije murabiki. Muzi ko tuvuga Igisenyi ariko ko mukwigira gutyo. Muzano dutuye. Ntago mwebwe muzi akarere dutuyemo. Mungirinde bitatu byatubayeho nko mu myaka 3 ishize niba muhazi. Bitatu bikomeye kuko twabahungiyeho. Imyuzure mwarayibonye twari duhari. Icya kabiri imitingito. Icya gatatu amasasu. Niho twari turi twebwe. Kamabwira akantu soze. Korali Betelehemu irabizi bavuye Igisenyi. Nabwiye ngo mureke dusenge, impamvu muzayimenya nyuma. Muracyabyibuka? Barambwiye ko dusenga buri gihe n'igihe cyabaye. Ntimwe mupfe gusenga, impamvu muzayimenya ryari nyuma. Ntimwayibonye? Kamabwira akantu kamwe abantu agatenga mwebwe mutazi Imana yatubwiye. Twege hara ku mupaka turi nta mikino dufite. Impamvu Imana yahadushyize yagiranga ngo duhagarare mu cyuho. Imana yaratubwiye ibyo yatubwiye hagira ubivuga. Yatubwiye ngo iki nko muri 2022 ishinze umusaraba ku mupaka w'u Rwanda na Kongo. Imana yaratubwiye tutazi n'ibizaba ngo abana banjye kubera amasengesho musanga mubaye inkoramutima zanjye nshinze umusaraba ku mupaka w'u Rwanda na Kongo. Tuje kubatangariza ko nta ntambara izava muri Kongo iza mu Rwanda. Mbabwira impamvu. Hari abantu b'Imana bavugana nayo hatajemo komisiyoneri, nayo ubwayo ntiyakwibesha ngo izane icyago duhari. Twayibaza tuti se ko twari twarabivuganye ibigenza biti? Niyo mpamvu duhura n'ibyago n'amakuba, ariko tuzakomeza kwa muriya mujyi. Twebwe turahari, tuzi akazi tuhakora. Mwebwe mujya mwiryamira, ariko twebwe tuzi icyo dukora kora mupaka. Kubera iki? Twamaze kumenya utegeka abami, agateka abakomeye, utanga amahoro ntagire utanga iki amahane. Iyo niyo Mana yacu. Niyo mpamvu kubana n'Imana mukaba inshuti iguha umutekano, ikavuga ngo ntacyo nzakora ntakibwiye intore zanjye zintakira ku manywa na nijoro. Imana ntishobora gukora ikintu itaje gushaka abanyagisenyi. Mwebwe ibyanyu simbizi, wasanga namwe mufite amasezerano yanyu. Ntago Imana mbese nayo irabizi kandi sindi kwibeshera. Mbese nayo turi mu mwenda wo kudakora ikintu itatubajije. Tugomba kujya mu mishyikirano nayo twatese, ariko se wuciye hano ujya hehe harya? Niyo mpamvu igisenyi tuhaba, mukumva habaye ibintu muti muveyo muhimbwe tujya hese, naho tuzajya tuveyo tujya hese hose ni mu isambu y'Imana tuzahaguma. Imana ibasha kuturinda nijoro cyangwa mu manywa cyangwa mu mvura y'icuraburindi. Imana ishobora kuturinda igihe cyose. Kuba inshuti y'Imana bituma itaguca inyuma ngo igire icyo ikora itakubwiye. Imana irashaka umuntu uhagarara mu cyuho kugira ngo asengere kano karere. Twebwe tuzabikora kuko twabonye Imana iturinda kandi turakomeje kubana nayo. Amen. Yesu nashimwe. Ndagira ngo dusoreze hano, ni bibiri twavuze. Imana ni gushaka umuntu, irangije ijya kumushakira mu banyamasengesho, agisanga amasengesho dufite n'abantu baciriritse, bafite imitekerereze iri cheap, sengera amateke n'amandazi. Ubu Imana yaraje ivugana nawe, urangije ntiwaguka ngo wibuke abana bari mu bigo bya bigo ngo bya bigo by'abana b'inzererezi. Ntabwo uzi ko bibaho kutanegosiye Imana ngo mubivuganeho, kuzi ko ibyo bigo bihari. Kutigeze uvugana n'Imana ku buraya bwagiye bwiyongera. Nimusenga Imana mujye mwibuka ko Imana atari lokali. Wowe uri lokali, ariko Imana ntabwo ari lokali. Wowe ufite 20/30 ubutaka, ariko Imana muri Amerika ni mu kwayo, mu Burayi ni mu misambu y'Imana, muri Aziya ni mu isambu y'Imana, Australia ni mu isambu y'Imana, na Afurika ni isambu y'Imana. Kandi wowe uri fiancé, uri umufiancé rero umva amakuru. Niba hari umufiancé uri hano cyangwa uzabawe, iyo wakunze umuntu, umutima w'abantu bakundana ubusobekeranye. Nk'umutima w'Imana uba mu itorero, kuko itorero ryafitanye gahunda na Kristo. None se umva rero se itorero ryatakasa Yesu ntiyumve? Mfasha. Mufitanye ubukwe na Yesu, none uracyari n'ahangaha. Yavuze ngo simbasabira ngo muve mu isi. Niko yavuze. Yemeye kugira gute? Kuyiturindira mo. Yaravuze ngo simbasabira ngo bakure mu isi, ariko ndabasabira ngo ubarindire, uyibarindiremo. Kadusoze turongera mu itaniro rya gatatu, hari n'irya kane, amataniro hano ni menshi. Amen. Ko tugiye gusenga, itaniro rikumariye iki se? Kuba waje bikumariye iki? N'ubundi wari unaniwe ushaka kwari kwiryamira, ubundi ejo wakoze akazi kenshi, n'ejo uzakajyaho urashushye. Kuba uje bikumariye iki? Kwa korali yaje bikumariye iki? Niki bikunguye? Kankubwire rero, kugira inama. Iteraniro ikintu warikoramo kabisa, wakora ku mutima w'Imana, mugatangira umubano wawe wakadasohoka n'Imana. Icyo bita mu Kirundi ngo nisoma mbiki. No kubanza iri teraniro ukarikuramo kwihana. Haguruka tugusengere. Umuntu uri muri aya materaniro wakoze icyaha, baba baragufashe cyangwa bataragufashe, bizwi cyangwa bitazwi, iyi Mana yaravuze ngo urabikora nka kwihorera ukagira ngo turahwanye. Umunsi umwe ngizagira gute? Wasanga impamvu Imana yakuzanye ari agakiza kawe k'uyu munsi. Umva Yakobo we, ndabizi amandazi warayabonye nubwo nta mugisha wayaboneyemo. Ufite umururumba mu byo ukora byose, nta mahoro ufite. Ikibazo cyabiteye ni icyaha. Ariko Imana yoroshya ubuzima. Iyo uhagurutse kiba kirangiye. Haguruka mu mwanya wawe tugusengere. Ibiciro byo gukizwa Imana yabihananduye, ni uguhaguruka gusa. Intama Yesu arahari. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha. Ibiciro byo gukizwa ni uguhaguruka gusa. Iyo haba kera ubuzanye intama, ubuzanye intungura. Ndashaka ubakuyeho izina ribi, izina ry'uburiganya, ubahaye izindi mbaraga. Ibyaha bakoze, amazina yabyo, aho babikoreye, ingaruka byabagizeho, bahanagure, ubakureho karande n'imivumo mu izina rya Yesu. Tuba imbabazi z'Imana. Abenshi ni urubyiruko, abana bawe bazavamo abagabo, bazavamo abadamu beza, bazagira umugisha. Kurukanye karande ku buzima bwabo, kurukanye umwaku bakoraga bikanga, ariko aya materaniro ubahaye ubugingo buhoraho. Mana, urabuhagiye, dore bahuye nawe, ntibazongera ibyaha, barabisezereye. Bamwe bari no kurira, abantu bari kurira, abantu bari kurira, bari imbere y'Imana ishobora byose. Mwari mwarihebye, mwarabuze ibyiringiro. Iri teraniro Imana yabahamagaye ibishaka, Imana yari izi ko muza. Iterane cyari icyanyu. Hari ibintu Imana igukuyeho. Dore iminsi umaze udasinziriye, ikimenyetso Imana iguhaye amahoro. Iri joro ugiye gusinzira, Imana iguhaye ibitotsi utagiraga. Icyaha cyawe kigukuweho n'ingaruka zacyo, abadayimoni baraguhunga n'inzozi mbi. Hanyuma niwongera kubona Imana ije mu buzima bwawe, urahindura ukuntu wasengaga. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amena. Ngiye kubasaba abasigaye muhaguruke. Rero tugiye kubyaza umusaruro umubano wacu nande? Na Yesu. Umubano wacu nande? Ni Imana yaguhamagaye, ishaka yuko wipfobye. Wowe ujya usenga Imana uzi ko ariyo yaremye ijuru n'izuba n'ukwezi, n'uwisenga usanga usaba ibintu binini. Umva mbabwire, mwabarokore mwe, Imana ishaka yuko ikintu izaguha, abapagani n'abagutuka, abakuryanira inzara n'abakunegura bazabona Imana yawe. None urakijijwe, ariko abapagani n'ubundi baragupinga, babuze ikimenyetso cyerekana ko Imana uyizi. Uwabya mwanze agasura k'abadayimoni. Murakanze, murakanze. Ndagira ngo niwongera kujya imbere y'Imana uyibwire ngo nkura igisuzuguro cy'iki cy'abadayimoni ku buzima bwanjye. Imana yawe ni Imana yaremye izuba n'ukwezi, ni Imana nini, ntabwo ari local. Imana ntabwo ari akantu k'iwanyu, irenze imbago za nyoko, imbago za so, isambu iwanyu baguhaye. Imana irenze izo mbago. Ndagira ngo ubwire Imana ngo ninongera guhura nawe Mana, nzaka ibintu bingana gute? Binini. Uzaka Imana iguha umugisha utari nk'induru. Biravuga ngo umugisha Uwiteka atanga ntongeraho iki? Umubabaro. Umuntu wese ufite umubabaro avuga ngo Imana bimuhaye. Wongera usenga andi masengesho. Wabonye akazi kaza mu mubabaro, ubonye urugo ruza mu induru. Biravuga ngo umugisha Uwiteka atanga ntago yongeraho iki? Uwo mubabaro ntago ari uw'Imana yawongeyeho, ni shitani. Ngiye kubabwira akantu koroshye k'abarokore. Mukoresha ikirenge cy'iburyo, musa nk'abakandagira ikintu, mbese sa nk'ukandagira uruntu, bikore mu kwizera. Abarokore batungwa no kwizera. Abarokore, sa nk'ukandagira ikintu, shyira munsi y'ikirenge uruntu urusiribange, ubikore imbere y'Imana. Mana yo mu ijuru ishobora ibintu byose, twanze agasuzuguro k'abadayimoni ku barokore. Abarokore twanze agasuzuguro k'abadayimoni ku buzima bwabo. Urugo rwawe, abana bawe, akazi kawe, ntabwo abantu bemera kuza Imana nubwo udasiba mu rusengero. Ariko iri teraniro turagusengeye kugira ngo babandi bakuryanira inzara, abakugisha impaka, abakuregura barimo bene wanyu, Imana yawe, iyi Imana wakiriye, nigaragarire bene wanyu, bamenye ko Uwiteka ari we Mana, bamenye ko Uwiteka ari we Mana, maze bikubite hasi bashima izina ry'Uwiteka. Turagushimye Mana, duhinduye uko twasengaga, duhinduye uko twabyumvaga. Imana yacu ni nini, Imana yacu ni nini, yemwe ni nini, isi yose ni iyayo. Iyi Mana mwavuganye, isi yose ni iyayo. Amerika ni mu isambu yayo, Uburayi ni mu rutoke rwayo, muri Australia ni mu ishyamba ryayo, Afurika ni mu ikawa y'Imana. Niyo mpamvu tuziranye n'Imana ishobora byose, ishobora byose, nta kiyinanira. Niba urwaye kira. Kadusengera uburwayi. Nta miti utanyweye, hari niyo ufite mu rugo, ufite n'amarandevu kwa muganga, bazasanga wakize, kandi iragukiza muri aya materaniro. Imana iragukiriza muri aya materaniro. Amateraniro arimo Imana ingana gutya, nta kimana itakoreramo. Izere, izere. Nta rubanza Imana itaburana muri aya materaniro, nta ntambara Imana itarwana muri aya materaniro. Njya numva Imana muri aya materaniro, kandi Imana yije hano ibiri gukora akazi. Njye ndumva Imana, njye ni kumva Uwera wa Isiraheli ari kumwe n'iri teraniro. Imana irema ibidahari ikazura ibyapfuye. Niyo Mana turi gusenga. Muyongere amashyi, muyikomere amashyi. Ni Imana y'imbaraga, ni umutware utwara abatware, ni umwami w'abami.